Anje nitwa Kenta Mora izina ry'ubu artiste nkaba nitwa DJ Mora subyumva se nibo ndi ku mixa ngiraho ngaho nka mixa n'ikinono n'umukiya nka mu mixa kugira nyine wishime wese ubwo okola yo prive nga motema yamboso awayo boito lingana naye ezala mbala nayo yasuka voyage oya kopimela nga mu moyo elengi yo zangi sanga baide seboye. Ça va. Aha. Hamwe na Buffet TV dukomeje inyamirambo. Inyamirambo bihora ari bishya. Inyamirambo narungu rihaboneka. Tumanutseho gato twerekeje kuri temperature 40 muye n'umuyobozi w'itsinda ry'abahanzi de la rumba. De la rumba akenshi tumva ko ari izina ritari ry'ikinyarwanda. De la rumba tuzi ko harimo ijambo rumba. Rumba tuzi ko ari umuziki w'abaturanyi bo muri RDC Congo. Ubwo rero mu kanya turaba turi hamwe n'umuyobozi wa de la rumba, batuganirire imvo n'ivano ya de la rumba. Ntimutungurwe navanga n'indimi akavugira ingara, akavuga igiswahili, akavuga ikinyarwanda, byose n'uburyohe. Delicy House ni ahantu heza wasohokera muri weekend uri kumwe n'inshuti n'umuryango. Delicy House ibafitiye amacumbi meza, ibyumba by'amanama, restaurant, piscine, sauna, aho abana bidagaturira n'ibibuga by'imikino itandukanye. Delicy House iherereye ku Ruyenzi, aho wicara wumva akayaga gaturuka mu mahumbezi y'ishyamba rya Mont Kigali. Delicy House hehe no kongera kujya mu ntara mukoresha esanse. Delicy House ni igisubizo. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788355582. Genda Delicy uraryoshye. Nushye ngo mwari muri repetition, mwari muri mu myitozo. Imbere wenda yuko tuganira mu buryo bwimbitse, nifuje kumenya amazina yanyu n'icyo mushinzwe, icyo mukora muri make. Je banita Kams V12. Aha. To Kams V12 ndi mucuranzi wa rumba. Aha. Nacuranze rumba kuva kera natangiranye na Shushu Migo. Aha. Bo tutatushinga groupe ya Chude la rumba. Tukora rumba ano henshi cyane. Yego. Eh bo. Nakoze indirimbo nyinshi mu Rwanda. Nakoze na King James n'urarota bivuze barayizi. Nakoze Spirian na Urban Boys. Yego. Nakoze na Bruce Melody, Brenda. Ubungubona nanye fite groupe yanje de la rumba internationale. De la rumba internationale. Niba nushye neza wambwiye ngo witwa V12. Kams V12. V12 ni volte 12, ni voiture 12. Uzi moteri ya V12. Iba moteri ikomeye cyane. Iba moteri ikomeye cyane ya yindi. Muzi V12. Yego. Ni moteri ikomeye cyane. Ni kuvuga njewe ndi moteri ikomeye cyane kubera rumba. Aha. Kubera rumba njewe nararenze. None kugira ngo mwiyite izina de la rumba, iryo zina mwarikomoye he, ryaturutse kuki? Bo ya zina twayi urabizi rumba iturutse muri Congo, iturutse muri Kiban. Aha. None ni twe gutayizanya no mu Rwanda. Mwatangije rumba mu Rwanda. Byiza cyane. None se nk'umuyobozi wa de la rumba bwana V12, ufite abahanzi cyangwa itsinda ryanyu rigizwe n'abantu bangahe? Itsinda ryanjye turi abantu 12 guruki 12. Wakati mwingine acha nibadili tena niseme kwa Kiswahili. Hao watu 12 ni wa jinsia gani? Wote ni wa kiume au ni wa kike? Tunachanga tuko na wanawake. Aha. Na wengine ni wanaume. Deni, wote wanajua, unajua kupiga kitari? Kila kitu. Na wewe una gitari umekuja nayo, umetembea nayo? Niko na gitari electric lakini ziko hapo ndani zenye tunatumikisha live. Lakini akustiki sina hapa saa hizi sababu nimekuwa ni mimi pekee, wengine wameondoka. Sababu mimi nimesubiri kwa sababu tu jua gaunda yako tulikuwa nayo, programu yako tulikuwa nayo, tukakusubiri tufanye kitu. Asante sana, murakoze cyane kuba muhandindiriye kugira ngo tuganire. None nk'umuyobozi kandi n'umuhanzi, nifuje kumva wenda ijwi riri vokale mu byo bajya bita muri kigengo akapela. Akapela na kibazo. Okay. Indirimbo akubera ndazi ko mu Rwanda bakunda voyage cyane. Aha. Bakunda voyage, tucuranga hano hose bakavuga tucurangire voyage, voyage ça va. Okay, sans problème.
Nachura gache. Tokola yo prive nga mote mayambo so. Awa yo boito linga nanaye. Ezalambala na yo ya suka voyage. Oya kopimela nga mumo yo elengi. Yo zangi sanga baide seboe. Ça va. Urakoze cyane 22 urakoze reka wenda umumwanyanga nire noneho nabo uyobora nabo numve ibyo bamaze kugeraho urakoze aha muraho muraho neza amakuru okay ndabona munezerewe cyane ya turatufite umunezero umunezero ni ingenzi cyane. So mbere yuko tuwenda dutangira ikiganiro nifuje kumenya amazina yanyu muri hamwe nge nitwa Lucky Emma ndi umunyamakuru wa Buffet TV akabariyo yaje basura isura de la rumba ashantu murakoze cyane nanje banita Juliette nkabandu muririmbyi kazi wa de la rumba nkaba ndirimbo zarizo zose dokininga na yose byose mushaka murabisanga muri de la rumba tugira rumba music tugira imiziki zo hanze ndirimbo zo hanze like rock and roll like jazz music tugira byose n'ikinyarwanda mushatse na karanyuze turabikora byose na hano tutari muri zo category zose wenda ngo urungere nko muri sport haba football hakaba basket na volley ariko haba hariho sport préféré muri zo njyana zose za music muri zo njyana zose mukora muri de la rumba injyana iri préféré wumva ikunyuze ukunze cyane ni iyi nago nababeshe nda rumba cyane ukunda rumba ikikurikijeho nkakunda n'igihugu ndimo kuko nago twakomeza na rumba gusa ni indirimbo z'ikinyarwanda turazikora par exemple ba Cécile Kayirebwa ba Masamba donc abo bose bashanina nina donc turano hose kwa okay merci beaucoup avec l'équipe bien les troupes de la rumba et puis ni fuje ko noneho muri zo njyana nkuko uvuze igihugu turimo dukore ushora kudukorera a cappella kindirimbo y'ikinyarwanda noneho okay kibazo ni yandirimbo mushaka oya ibirate yari yose turutse muri shwa yawo Narayendo seye inzozi nziza Narayenda utwe umwana nkunda Nururwererane bizi amaso yarambonekeye aramumuriza uko nkunda Rwanda cyane ndakundirimba kuririmba indirimbo zabo cyane Cécile Kayirebwa na Kamaliza nkunda Kamaliza cyane antuka indirimbo baririmba ziramfasha zifite message nziza ishobora gufasha abantu benshi cyane kandi nkaba numva mfite amahoro muri iki gihugu kwa niyo mpamvu tukomezanye n'abanyarwanda cyose donc no mu orchestre yacu nago turi bakongomani twenyine ari n'abanyarwanda barimo nago tugomba kubana ya muri de la rumba rero nsanze murangije imyitozo repetition mukorera ibitaramo byanyu hehe na hehe normalement tukorera hano muri température 40 buri ku cyumweru tukakora muri Madlands hano haruguru buri kwa gatandatu tukaba turi buri kwa gatanu hano muri kazi ni kazi none se nkundi muntu utari muri de la rumba ashatse kuva joining ashatse kuza muri group de la rumba ibisabwa ni ibihe normalement twebwe nta kintu dusaba ikisabwa kuri wowe ni ijwi ryawe n'ukuntu wiyumvamo donc ukuntu ushobora gukora akazi kawe cyangwa ukuntu ukunda muziki twenda kintu tugusaba ukaza tugahura tukitoza turi kumwe so tubonye ko ubishoboye nta kibazo turabana donc muziki normalement ni kintu abantu bose bakunda kwa ni kintu kikuvanamo stress donc ni kintu kigushimisha
ni kintu cyo kuvuga mu buzima bwanje ni live kwa ni buzima bwiza kuko utishimye nako wabasha kuririmba kwa kuba ufite umutima mwiza ukanakunda abantu urakoze cyane ku mwanya duhaye wo kutubwira amakuru ya De La Rumba n'uburyo muririmba kandi noneho on adore votre voix merci beaucoup je vous en prie merci beaucoup OK ciao sanze muri kureba imyitozo cyangwa se repetition ya groupe de la rumba groupe de la rumba waba uyizi wayimenye gute bo de la rumba ni orchestre ya iri mu Rwanda imaze myaka myinshi yego na imenye asigye kirekire cyane kirekire urayikunda ku buryo ujya no kureba imyitozo repetition zayo C'est quoi? On s'en doute de répétition. Juste. On s'en doute de répétition. On dit que tu as gagné répétition. Na qui gagne tu ranga, il s'en doute que tu m'as encore ta nu. Puis de case en case, puis de température 40. Présence est agréable. Et tu dois faire donc de courir au caisse à nous aussi. Ah non, c'est moi qui. Ah non, tu es sûr que tu as gagné. Allez quoi? Allez, j'ai mon dernier bazar, on ne peut pas le mourir, tu vois, Nishi meshi cyo kuvuga kose ke afite kibazo hangabe munsi Ah, ibyo je bijye dusha meme le corbo chante. No. Le corbo chante me no si cyo kushobora kose ke afite kibazo gukigorije. Eh, namaze misi donc. Uri kurimba cyane. Apa kurimba cyane me afite kibazo. Okay. Kwari nge ndi mufana. Uri mufana. Juste umundirimbo zabo. De la rumba ya President Camps. E Camps twavuganye. Yijyana bimwe kuri umufana we. Ariko ubundi witwa nde? Iki tu razema vuela. Vuela. Razema vuela. Razema vuela. Wewe. Eh umufana ariko arijya kukunda n'indirimbo indirimbo ikamutwara cyane nkundi ngundo ushobora kuririmba indirimbo Bruce Melody, King James, Knowless ariko nubwijwi rifuye. Indirimbo tuzikuna zose. Me cyane cyane rumba. Rumba. Yo dukunda cyane. Wakoze mu njyana basi in second. Mwumva ijwi ryawe. In gerageza vraiment. Nunde se. In second de la rumba. In second de la rumba. Wewe. Oui, oui. No, à la prochaine. Ah non non. À la prochaine. À la prochaine. Samahani ndugu. Na sisi tunapenda rumba. Rumba, anapenda rumba. Nyinyi mpamvu twaje tukubareba aho urukora rumba. None mbonye n'umufan ukunda i groupe de la rumba. Na ugingo nafite kibazo. Ni gogoje. Sisha ufa kwa shafu. Nange mubwiye in second, in second. Come on, eh? Ndagufashe. Ndagufashe. Ese d'Antoine. Bon, ça va. Merci beaucoup. Ça va. Urakoze cyane. OK, merci. Muraho neza. Muraho cyane. Amakuru? Neza cyane turashimye. Mwasuwe rero na Buffet TV. Yego. Mwabanza mukibwira abakurikirana Buffet TV. Anje nitwa Kenta Mora. Izina ry'ubu artiste nkaba nitwa Dija Mora. Eh? Yego. Dija Mora niryo twumva cyane. Yego. Dija Mora aha tugusanze. Yego. Ndetse Nubu naho twicaye bitandukanye n'injyana y'iryo zina rya Dija Mora. Yego. Ahanga hatugusanze ukore iki? Ahanga na kandi kazi gatandukanye n'iby'ubu DJ kuberako ibintu byose ni ugufashanya kugira ngo ibintu byose bizamukire rimwe. Imbo ibyo byose bizamukira rimwe gufashanya juste nchaka menye ahandi gusanze ntabwo uri muri studio ntabwo uri mu gitaramo ukora iki au fait hano ni bar resto yego tukaba twakira abantu bose bashaka kuba banywa inzoga yego tukaba kwakira abashaka kunywa fanta tukaba twakira abashaka kunywa ji nabashaka kuba bafata icyo bashira mu nda icyo bashira mu nda tubwiye ibinyobwa ubwoko bw'ibinyobwa icyo bashira mu nda n'ibijumba n'imineke icyo bashira mu nda rero akenshi na kenshi tugira nibyo ibinshi ibyo benshi bamenyereye turabifite ariko hano ibintu tugira abantu benshi bakunze ni binono ni mukia ni nkoko yego ego ni ikintu cya mbere bakunda cyane ni inyama abenshi bakunze kuyita igiti ariko twe hano tuyita enyanya muyita icyo bita igiti mwebwe mukita enyanya nase ubwo iyo enyanya iryo zina ryo ryavumbutse he ryaturutse ukuvuga ngo
umucoma dufite hano ni wo wazanye igitubundi icyabandi biti giti ni nayo mpamvu ni nayo wagihaye izina enyanya kuko yabonye benshi batangiye kucyita igiti wahita gishakira izina ryacyo aricyo twebwe tukita hano umucoma mufite hano uvuze uvuze ngo niwe umucoma wa watangi wa mbere watangi yo wa mbere wa wokeje ikintu kitwa igiti yego uwo mucoma yitwa nde amwita John John yego niwe wa mbere wokeje inyama yitwa igiti cyane rwose tubihagazeho none so iryo zina igiti na niwe warizanye cyangwa ryazanywe nabandi niwe warizanye abonye ko abenshi barimenye ararihindurira rishyira kuri enyanya none se ubwo itandukaniro noneho ry'igiti na enyanya nirihe ukuvuga ngo mbere yashitaga inyama yashitaga inyama ayishitse muri forme nini noneho ubu ngubu enyanya ishitse nabwo mu yindi forme then enyanya ifite forme itandukanye n'igiti yego ariko hari igihe umuntu ashobora kumva ngo igiti gitwagira ngo ni umurishyo w'ingoma cyangwa se ni urukwi burya ni ifunguro ni ifunguro ni inyama y'inka watubwiye specialité y'inyama ikinono umukiya ariko ni ijambo ry'igiswahili umukiya wundi ni igiswahili mu kinyarwanda ni iki ni umurizo umurizo hadubuze kugivuza ngo ni umurizo ni umurizo w'inka yego umurizo w'ikene uhene wo ntabwo akwitwa umukiya se oya ntabwo byashoboka abari gato none se ku buryo hano tutabasha kugateka uvuze ikinono umukiya ariwo murizo w'inka ese murabyotsa mubiteka mute bigenza ya umukiya uratogoswa n'ikinono kigatogoswa kikajya mu sombe ariko umukiya ujya mu mboga umukiya ujya mu mboga zitari isombe hanyuma se nsanze ufite n'abakiriya benshi cyane nubwo tukoroge tukakuvana mu bakiriya twagushakaga ese specialité kuko uvuze ko n'ahandi ibindi birahaba ariko ibyo ngibyo nibyo turi yego nakahe karusho ushyiramo muri uwo mukiya mu kinono no muri enyanya kugira ngo ukurure nuko akarusho kugira ngo bitandukanye n'ahandi uvuze ko n'ahandi babikora ese wowe ukuruje iki ukubakuruza iki ni ukuvuga ngo twebwe ikintu cya mbere nuko twitaho n'isuku isuku yego twita ku isuku ikindi tukabasha kubihe cyanga ubundi iyo ubashije guha indyo yawe ukayiha neza icyanga ibasha kuba yagirira umuntu neza akamaro mu mubiri mbohe harya nyibutsa wambwiye ngo ni DJ Amora urakoze cyane DJ Amora abenshi bakuzi mu kudijinga kandi mu kudijinga haraho njya mbona muzungurutse utuntu gutya harya ngo ni ukumixa mixage hanyuma mixage y'umuziki na enyanya n'ibinono n'umukiya iyo mixage uyivanga ute ni ukuvuga ngo uragerageza ubundi subyumva se nibo ndi kumixangira aho ngaho nka mixa n'ikinono n'umukiya nka umixa kugira nyine wishime wese ubwo ntiwibakirwa ko nsanze uri kwakira n'abakiriya buriya ntabwo ushobora kunyereza isano ukagira ngo uri kumixinga oya mu by'ukuri ntabwo wabikora ahubwo wowe ukoresha urihuta nicyo nshatse kuvuga mu kumixinga mba nimbo ndihuta nyine haraho nigize kumva mu kinyarwanda bavuga ngo akaruta kandi karakamira cyane rwose ubwo se iyi mirimo urimo hano ntishobora kuzarusha iyo yo kumixa y'ubudice oya ntabwo yakarusha ubwo ibyo ukunze cyane cyane ni ibihe byose ndabikunze kuko byose ni ibimpa amafaranga urakoze cyane mu kumixinga umixinga byose hanyuma muri make tugana ku musozo yego dusobanurire ukuntu uzajya umixinga umuziki n'abakiriya n'icyo cyokezo na mucoma na enyanya byose bigira igihe cyabyo urabona nk'ubu ngubu umuziki ntabwo wawudijinga ku manywa yego ubwo akazi k'ibyo ngibyo tubikora ku manywa ka resto na bar tubikora ku manywa
ibyubu DJ nabyo bikaba ninjoro. Urakoze cyane DJ Amora, ndumva nabakiriye bagushaka cyane muri kakazi na kaye ka Sandra bamenyereye. Urakoze cyane, komeza ukurikirane imirimo yawe uganirize namwe. Kandi mwakoze, twishimiye kubana na Buffet TV kandi n'abatayikurikira nabo bakomeze kuyikurikira. Turabishimiye cyane kandi mugire courage nyinshi cyane. Murakoze cyane DJ Amora. Okay, muraho, twishimiye ko mwadukurikiranye kuri Buffet TV. Kanda subscribe ukomeze ukurikirane ibiganiro byacu byose bitambuka kuri Buffet TV. Duhamagare, utwandikire, tukwamamarize, tuguhe n'ibiganiro. Turi kumwe kuri Buffet TV, turi tayari, turahabaye, mukora share Buffet TV TV yanyu.